ati uburyo Manchester United communication iri hagati ya defense izam median na attack aracyabibona ko ikiri ya Manchester United ya last season nabonye uburyo ekipe ivugana akavuga ko muri ino mikino nangiye no kugira ubwo dushira iyi mikino na guhaye akavuga ko mu mikino 5 ikurikira ishora kwisanga Erik ten agafite mu insinzi imwe cyangwa ebyiri bishobora kumushyira habi noneho kwirukanwa muri Manchester United bikabisaba ko bakagombye kuba barahindiye umutoza seze gitangira bakaba bagiye kwinjira muri season noneho bagenda akavuga ati bafite muri weekend Liverpool bakavuga taramutse ayibonye mu results zitari nziza akajya muri international break akagaruka ajya kwa Southampton akagaruka ajya kwa Crystal Palace akagaruka yakira Tottenham na Aston Villa azajya kwa Aston Villa azajya kwa Aston Villa na azakira nukuvuga ngo muri weekend afite Liverpool arayakira oti aramutse agize results zitari nziza which is more likely kandi nibyo bifatika nukuvuga ngo urebye performance nibyo nta match isa nindi ariko sinzi ko na za company za betting zatanga ibikuba biri hejuru kuri Manchester United kurusha uko biri kuri Liverpool ikipe ishobora kuza idahabwa amahirwe ikaba yatsinda umukino Saint-Normand ariko uyu mukino uko bazawinjiramo Liverpool izafite amahirwe menshi yo gutsinda kurusha Manchester United ari nabyo Gardner kavuga gati performance first ikipe yawe nubwo yatsinzwe na Brighton ariko yatsinzwe iri hejuru kuri rwa rwego kuvuga kuti ni ikibazo cya tactique cyabaye ikipe iratsindwa ariko afite ubwoba bwa performance ya Manchester United abona ko ntacyahindutse muri pre-season nta nikiri guhinduka mu byo bakinaga last season ari ugutsinda match imwe bagatsindwa indi bakadrawing indi akabona ko bishobora kuba byaba muri no season because aba kwari ugutigiye kuri Erik ten Hag ngiye rero dore kibazo afite icyo cyo kiranumvikana cyagarineka icyo kiranumvikana ariko nibuka turi hano tubivugaho iby'icyo gihe yongera amasezerano bana confirm akazaguma hariya itonde habayeho ko bavuze ko iyo urebye icyo Manchester ubuyobozi bwa Manchester United bwakoze busa nko bwavuze ngo it's your turn excuses zawe zirumvikana icyabayeho cyose kugira ngo rezilita zibe mbi turagiye agaciro kirumvikana kuko kuri kote ya football byarumvikanaga nibyo ariko noneho kubera ko nawe ubwawe tutakwizeye gumane ekipe nta kibazo ariko ibijyanye n'abandi batoza bakungirije bavemo twe dushyiremo abatoza tubona bazaza bakaraninga iproje isa nka irimo iratangira noneho NS right mistake umunsi ba pointing Rudy Van Nistelrooy nk'umutoza wungirije hano kuri aya meza twarabivuze ugiye gutoza ekipe Erik ten Hag umusimbura we muri cara nibiba ngombwa kuri umutoza yirukana ago Manchester ajya ku isoko ry'abatoza ntabwo izirigo ijya umutoza uzamusimbura cara rega mbere ko Nistelrooy yaza byari clear hano dukeneye umutoza uzi abo turibo uzi igisobanuro cya badge yacu nibyo yarasanzwe hari McLaren ariko uburyo twifuzamo kujyamo biramusiga yarahari McLaren ariko turifuza indi mitekerereze irenze McLaren niyo mpamvu proposal ebyi ntagari ten hago zitanze Rudy Van Nistelrooy yamuhaga akazi na CV yamuhaga akazi even arista siteri yamuvugishije ariko United diras kugira ku rwego rwo kumutoza imp switch nabe yivuga gati nange naboneka nta kibazo azamu imp switch Kieran McKen na ni proposing ngiyo ten Hag icyo giye guhitamo no guhita mwe muri aba bitewe n'uzako ariko umwe muri aba agomba kukungiriza uravuga uti ni byiswanye kuri gikurunda runda mise mwene wacu burero nko mutari je match za pre-season cyane muziko match za pre-season ni message abakinyi bazaga kuvugana na Rudy Van Nistelrooy gusa match ya Rangers kugira aho umutoza Clema yasuhuje Rudy Van Nistelrooy azagaca kuri tena agajya gusuza Rudy Van Nistelrooy bakaganira iminota 3 akongera gakata akagenda cye kuri tena yaga navuze umutoza ziki manager wa club wari we aramuzi sujye nda kureba ku ruharo gusa
Ni message ni wa ngo ni clear message ubundi bitangiye kuza gutyo hari tuntu twita ngo nudutetaye duto abantu badahagacira nudutetaye duto ariko dufite ibintu bigaragara wagiye cyo ikintu cyonyine mbona gikomeye gihari hari umunsi umwe abantu basore b'ikipe ya Manchester United bazabyuka bose bakavugira rimwe bati aho Mundo buzima bugakomeza muzabibona Ano ubu ikibazo kimaze kugaragara ko ari umutoza None se ntituvuza amakosa ubona na amakosa ashingiye ku kubanza kumera nko kwa bano abakinyirika ngo izukuri ba mupira barahuze pe barahuze kandi afite equipe nziza reka babebo buri umukinyi umuntu nabonye ujye ushaka kuza harabana babiri bajya bashaka kuza ngo babe bo nyine bo bambameza nkaho amatwi bayasiga hanze niyo bafite ibyo bababwiye ngaye naco na Nadir Nadir bo wagira ngo ntibaratangira kumva babije baragucenga baragucenga ukabyumva nino mpamvu Nadir Godara ajya ntaga babiyabyumvise Godara ko Godara wakina umupira Nadir Godara ko hora yakaniye ubona nyine ni kuri ariko no mwana ngari naci yajemo ahita byibagirwa bisiga kuri burasha kuba n'umugusima busanzwe ari umuntu ugoranye ntabwo ugoranye n'umuntu nyine udapfa kubwira ibintu byose ubonye kandi ubona ko ari umwana kare naco ariko abandi ku cyubona biremereye ari nko kujya kudefenda kwa Man United ni ukwikorera umusozi ni ukwimura ikirunga ni igiki reka bakini bakina umupira ariko wa mugane uri icyo kintu uvuze kubera iki ibisubizo by'ibitego ya Manchester United akenshi usangamo contribution nini ya Garinacho iyavuye kuri bench cyangwa iyo yabanje Garinacho azaza ikintu kimubuza n'uburyo Garinacho akina kinana n'abagenzi be kwango ni umukinywe uheza uruhande mu kwataka ntambara guzamusaba mu kudefanda ariko azaguye igitego cyawe cyakindi wabuze ariko no kwa gatatu yari yagitsi nuko byabaye nuko byabaye ibyago nuko habaye imivi rya Joshua zirikize ayo manota yari yabahaye ririya nyerera rye iriya yatanze ayo manota yari yabahaye ku gitego cye sibyo nuko uvuga ngo hari abakinnyi ubwira bakumva ariko bagera mu kibuga ni nayo mpamvu uziko umwaka ushize w'imikino umwaka wabushize w'imikino still gane naco ni wari meyer jouer hitaye ku bandi bose bari mu kibuga umwaka ushize kwa United. Sawe umukinyi mwiza wasezeye. Kari naco ni wari umukinyi muzima. Baratse baramutoye. Uri kubyumva? Kuva ino sezo yatangira avuye muri muri Copa America. N'uyu munsi ni ufite amanota meza kurenza n'abakinyi minota 300. Batagize icyo bamaze mu kibuga. Kandi none ahantu bibera ikibazo. Suko gari naco yabuze umwanya umushyiramo. Gari naco arafitinga mu myanya ibiri iri mu kibuga. Ariko mwicaje kuri bench buzana umushyira gute mbwira ahandi mbone y'umukinyi yitwaye neza byari Fuad yavugaga ati iminota yo kumukino wa Fulham zirikiza atsinze igitego yarakeneye igihe ugombaga kuza ukamutangiza ntabwo ari kugarura Amazon noneho wari wasohoye mu kibuga n'umuntu afite zero noneho ubwo byamara kwanga bipfuye ubukaba ari gutangira gutekereza ugatangira gutekereza nk'umutoza ariko ubundi ni iki Football ni art ni nk'ubuhanzi ariko burugira noroshye iroroshye niyo ikomeje nyine birakomera iyo bipfa iyo ushatse kubiza no mu umupira ukomeje urakomera ukomerera nka Samir ariko iyo wabyoroheje urirekura ugakina ucenga ukamucenga umwaka ushize ukubita ishot ukari mukubita uryamisha ukamurya iyo niyo football umwaka ushize sezishize turi hano dusoje umwana dore naha bipfira dore ngo umukinyi muzima ari kuri bench nuko yagiye Sancho nawe ngo ni iki niki abaragiye kuko bakinyi bazi umupira bibananira abantu urashaka abantu se baza gukina ibintu narimo ibindi bintu bakinyi bazi umupira kuki bibananira Ten Hag abakinyi bakomeye kubera iki badakina kuki uje akomeye ahagera gahinduka umuntu usanzwe abaje gukina iki se umupira w'amaguru Benja Ten Hag ntangiye kubona ikigizo ko bajye umwa sezo ishize twa turi hano turimo gukora match ya Manchester United na Coventry na Fulham. No match irangiye. Nubwo bari bakomeje. Twibukiranya na Fulham ibitego bagiye batsindwa nka kirya gitego cyo bikora izinze cyakane.
na match za Chelsea twibukirana nyine ibitego biri bagendaga batsinda muri ya minota batsindwa muri situation nk'iyi ngi batsinda mu cya Brighton yaramprasoma gutakaza concentration mu bakinnyi kubona ko bega umuto hari igihe umukinnyi yageraho ngaho ukabona ko nawe ubwe ntabwo agifite ya peti yo gukinira umutoza donc ukabona ko ntabwo biteguye kuba bapfira umutoza kuba bagira ikintu bigomwa kugira ngo basove umutoza wabo byibura kuri match ya Fulham naye nagerageje kubona mako ka peti kubona ko buri mukinnyi wese ashaka none ari ready kuba yagerageza gukora kongeramo imbaraga resilience agahatana ariko hadaciyemo n'indi juru nebyibura ngo wenda ngo tuvuge ngo ni Liverpool yamurushije cyane Brighton bro bise tubona igisubizo cya Brighton ndese yamujuru umutoza yahinduye umutoza watangiye batangiye ubivuga uvuga ngo byiburi yaza kureza Brighton ya Desiree mwana imyaka 33 n'ugo gusanze muri league ekipe yahinduye umutoza ariko yari yanabitangaje umwaka wawe wa gatatu muri iyo league kubakinye ufite bahenze bakomeye kurusha biyo kipe none bakaza kugutsinda igitego ubundi we wakabaye kubutsinda cyagitego bavuga ngo ni Lara Salam wumvaga ufite imbaraga wumvaga inota ari mutangiye kuribara bagukubisa igitego ngira impungenge rero ndibaza toza utangiye kugaragaza izi weaknesses harizo za lineup harizo za remplacement no yongeye no kugarura bwa muco wo gukonsti wo gutsindwa ibitego bya poor management y'umukino iyi match eteni hagakwiye kubambwa kuri juru ne ya kabiri njye mbonye batoza bakoze amakosa ya coaching tactics za coaching muri weekend mbonye batoza babiri bakoze amakosa sa tactics ziri poor bari bafite uburenganzira ku mukino se yego inde nande Ten Hag nande na Ten Hag tawundu ndi mu na Ten Hag nanuze indes nawe naramubonye niki nawe naramubonye ntiyambonye nabatoza bibakoze amakosa tactics sa rwose rero yo kwanga gutsinda umukino utsindika leta tutegereze rero umutoza Brighton turi hano kwa gatano twe twakoresheje na interview yari yavuze yuko ati sinzi impamvu mutugira underdog kandi mu mikino itanu iheruka twaratsinze mine munyamakuru amubwiye rero ubwo urumva ko nubundi byo yavuze style yagaragaje ko ekipe nubundi gifite imbaraga kuko yaje gutsinda ubwo mu mikino itandatu iheruka batsinze Manchester United gatano so ubwo ni byo gisigaye no kureba Erik Ten Hag ku cyumweru ugomba kwigaragaza ugakubita Liverpool oti ubundi ukazajya muri international break uruhutse kuko aramutsatsinzwe Liverpool international break dushora kuza Rudi van Nistelrooy ari umutoza berago ineje dizaje kwese kuri umutoza nyine dushaka kugaruka no azaza tuzagaruka tuvuga impinduka gusa Rudi van Nistelrooy ari umutoza ari wasimbuye ni nebe ni ukwimuka ku ntebe bya bintu ngo ku isoko ngo Manchester dushaka ntawe izashaka Rene Hake amwungirije Ya mani itangiye aka kanyara cyo gikundira ni igitinza mu rugo mise nuko natangiye mvuga nti zatsindwa 14 make navuze ni 10 nebyira gato 14 sezishize 14 arazikubita Erik Ten Hag ngaho ngira utangaze ubu ngubu ubu nizinga bamuretse we ubamuretse ntabwo ari ukubeshya 16 zaza kuri izi match gena nako inana tangaza izi ngizi zikurikira cyane izi Tottenham 0 Tottenham azayitsinda Tottenham kwa Tottenham na Southampton azayitsinda Southampton kuri ibintu by'umupira bigira indi mvugo Aston Villa umupira ugira indi sura yawo wajya ko nukabona hari ibintu bihindutse mutamenye buri umupira ugira ibyawo icyo twabonye nuko izi match byiri nubwo harimo yatsinze yazikoze mu makosa abwo wenda ukavuga kuti aramutse abikoze muri izi niko wundi wahita uvuga aramutse akoze amakosa aramubonanye muri izi match azitakaza ariko we never know ishusho nabonye Erik Ten Hag niyorohereze Anne Slot niyorohereze Anne Slot amukuremo Bruno Fernandes muri media amusubiza imbere ari akantu Benjamin yavuze amukire kuri point ari akantu Benjamin yavuze nuko tutagaha gaciro ese Erik Ten Hag ajya tegura championnat akanategura
umukino ku mukino cyangwa abawukina nkaturuno kandi yari yayiteguye nyene yari azatereka hano nkure rimwe nzakubita Liverpool ngewe njya mubona nk'umuntu utegura umeze nkategura turuno kuko ushaka gusanga nkuba ku Liverpool yajya kwa za muto ni bibiri kimwe muhungu w'inyagasamba Amsterdam agataha